twongeye kubasuhuza abakurikira ibiganiro byacu kuri mu buzima TV. Nizere yuko aho muri mumeze neza, nanjye meze neza. Uyu munsi nkaba ngarutse nka Dr. Richard kugira ngo twongere tuganire byinshi bishobora kugira icyo bimara mu buzima bwacu, cyane cyane murabizi yuko twibanda ku buzima, tugira ngo dutange inama z'ubuzima kugira ngo aho uri zishobore kuba zagufasha. Cyane cyane muri iyi minsi turi kwibanda ku cyorezo cya COVID-19. Mu by'ukuri atari uko ari cyo cyonyine twakabaye tuvugaho mu rwego rw'ubuzima, ariko kubera ko yaba mu Rwanda yaba n'ahandi ku isi yose icyorezo cya COVID ari cyo gihangayikishije isi. Bityo rero uko bwije n'uko bukeye tujya tubikurikira mu mibare itangazwa n'inzego z'ubuzima. Abarwayi ba COVID bagenda barushaho kwiyongera, ariko kandi ari nako n'inzego bireba ndetse n'abandi bakorerabushake bagerageza gushyiramo imbaraga kugira ngo bamenyekanishe uburyo bwo kwirinda ndetse n'uburyo wakurikiranwa uramutse usanzwe waranduye icyorezo cya COVID-19. Uyu munsi ahari ntabwo ndi bugire ibintu byinshi wenda nsanzwe mvuga ndi bugarukeho cyane, ariko ndagira ngo wenda dusase inzobe tuganire, tugire ibintu bimwe by'ingenzi twagarukaho, ariko cyane cyane aho dushinga umuzi ni ku kijyanye no kwirinda COVID-19. Nibyo by'ingenzi, nibyo bifite agaciro nk'agaciro ka zahabu kurusha ibindi byose. Ntuzategereze kwivuza, ntuzategereze iki, kwirinda nibyo bifite agaciro gakomeye cyane. Ni muri uru rwego ngira ngo ncyahe mu by'ukuri abantu ubona yuko bagifite umutima wo gukerensa iyi COVID. Bigenda bigaragara hirya no hino, niyo dukomeje kubona, niyo yewe waba utava no mu rugo ariko ugakomeza kubona iriya mibare uko izamuka, unabigereranya n'ubutumwa bwatanzwe, bigaragara yuko mu by'ukuri abantu ntabwo babyumva, ntabwo barumva urwego rwiza bakagombye kuba bariho mu kijyanye no kwirinda. Ese iyi COVID mu by'ukuri dusabwa kuyirinda gute? Mu by'ukuri hari ingamba zamamaye, hari ingamba zagiye zivugwa, gukaraba intoki, ugasanga gushishikariza gushyiramo intera, kutajya mu kivunge hari abantu benshi, n'izindi wenda tutari burondore zose uko zakabaye. Ariko ndagira ngo nkubwire ko twebwe dukora mu nzego z'ubuzima, twe dukora kwa muganga, twe duhura n'abarwayi direct. Arakubwira ati njyewe nubwo nanduye COVID ntabwo nzi aho nayikuye, cyangwa se akakubwira ati njye nagerageje kwirinda bishoboka, ingamba zose zashyizweho narazikurikije, nambaye agapfukamunwa neza, gapfuka umunwa n'amazuru, nkaraba intoki neza, ariko dore ngaha hondi nasanze naranduye COVID-19. Noneho rero ibyo bikagutera gutekereza ute se koko niba umuntu agerageza gukurikiza ingamba zose, kandi tubizi neza koko ko izo ngamba zitanga umusaruro mu bijyanye no kwirinda COVID-19, uwo muntu COVID-19 yayikuye. Uyu munsi turagira ngo tugaruke ku kintu navuga ko ni impamvu ntoya zikunda kwirengagizwa cyangwa se umuntu atanitaho cyane, zishobora kuba nyirabayazana wo kwandura COVID-19, akabone n'iyo waba waragize umutima wo gushishikarira kwirinda. Reka duhere mu rugo. Kwirinda ubundi aho niho byakagombye guhera, aho gutekereza gushyiramo agapfukamunwa ari uko ugeze cyangwa ugiye mu isoko, cyangwa se ugatekereza gukaraba cyane ari uko ugeze cyangwa ugiye mu isoko cyangwa n'ahandi hanze y'urugo rwawe. Buriya ni byiza yuko ingamba zo kwirinda uzikomeraho, yaba hanze y'urugo ndetse n'imbere mu rugo. Turagenda tugira ingero zimwe na zimwe dutanga
kugira ngo wenda abakurikira kino kiganiro barusheho kugenda babyumva. Hari n'abo ntekereza yuko bizafasha ku buryo bazagenda bagerageza no kubishyira mu bikorwa mu ngo zabo. Hari ibintu byinshi dusangira mu by'ukuri tutabizi, cyangwa se wenda tunabizi ariko mu by'ukuri tukabyima agaciro kabyo ko gutekereza ko nabyo bishobora kuba inzira iyo twakwanduriramo, cyane cyane iki cyorezo cya COVID-19. Sinayo gusa n'izindi ndwara, ariko COVID-19 uyu munsi niyo ndwara ihangayikishije isi ndetse n'ikiremwa muntu cyose muri rusange. Icya mbere, murabona ahantu cyane cyane abantu bari mu nzu zirimo umuriro w'amashanyarazi, murabona ahantu abantu bakora buri munsi bagiye gucana cyangwa kuzimya amatara, bayita switch mu cyongereza cyangwa interrupter mu rurimi rw'igifaransa. Hari ahantu nta muntu ujya uhasukura, uwahakoze mu kanya undi azahakore, ntuzi ibyo yahasize, n'iyo covid ishobora kuba irimo. Biroroshye cyane yuko ushobora kwandurira kuri interrupter yiwawe mu rugo. Ikindi nagiye ngerageza kwitaho cyane, hari ikijyanye n'uburoso. Uburoso abantu bakoresha mu nzu, ugasanga nk'abantu wenda mu muryango urimo abantu 3, 4, 5 bakoresha uburoso, babubika mu gikoresho kimwe. Ibyo nabyo bibaho. Wenda uraza nawe ureba iyi video, ushobora kuza kureba ugasanga iwanyu cyangwa iwawe mu rugo niko mubigenza, ugasanga uburoso bwayo mwese mububika ahantu hamwe. Byabara muri mwe ushobora gusanga hari umuntu wagize covid ariko ntagire ibimenyetso. Murabizi yuko covid cyane cyane ya Delta yo ku rwego rwa 50% abantu bagenda nta bimenyetso. Ya indi ya mbere yabanje tari ya Delta yo abantu bageraga kuri 80% nta bimenyetso. Ubwo umuntu ashaka kuba afite covid ariko mu by'ukuri nta kimenyetso afite, hanyuma yaba ayifite wowe utayifite, wenda wowe wifitiye n'intege nke, mubika uburoso ahantu hamwe akaba yakwanduza. Ikindi hari amatelekomande, usanga telekomande ari y'umuryango kandi koko ni y'umuryango, ariko mu by'ukuri ugasanga nta muntu ushobora, ntaho ndabona bashobora kuba basukura telekomande. N'iwanjye ubwanjye sinyisukura, ariko nabonye ko ishobora kuba ari inzira yo kuba umuntu yakwandura, kabone nubwo iyo asohotse hanze y'igipangu agerageza gukurikiza ingamba zose zo kwirinda COVID-19. Ntabwo ari aho gusa, hari n'ahandi hagiye hatandukanye. Hari abantu bakoresha ibikoresho byo mu nzu byose muri rusange, ukoraho ugenda undi azakoraho, akagenda undi akaza agakoraho, gutyo mu buryo butandukanye. Hari abandi kandi usanga batuye mu bipangu, mu by'ukuri abatuye muri icyo gipangu bakora akazi gatandukanye, mu kazi ka buri munsi umuntu akora kugira ngo abeho. Hanyuma wenda rimwe na rimwe muri ibyo bipangu ugasanga basangiye ubwiherero, basangiye dushe, mbese ugasanga bafite ukuntu bahurira muri icyo cyumba kimwe, bafite icyo bashaka nyine kugira ngo bakemure. Aho naho hashobora kuba inzira yo kwandura COVID-19. N'izindi mpamvu nyinshi buri muntu wese ashobora kuba yatekereza. Inama rero kuri iki ngiki umuntu yavuga kugira ngo mu rwego rwo kugira ngo ubashe gukomeza n'ingamba zo kwirinda no mu rugo nk'uko twatangiye tubivuga, ni ikintu cyo gukaraba intoki kenshi. Mbivuge mbisubiremo mbitsindagire, gukaraba intoki kenshi. Gukaraba intoki kenshi ahangaha ndashaka kuvuga iki? Wenda na mbere yuko icyo kintu nkivuga gutyo, icyo nagiraho abantu inama ni uko mu gihe cyose ugiye kurambura ikiganza cyawe ugiye kugira icyo ukoraho, jya utekereza kabiri, umenye ko aho ngaho ugiye gukora atari we wenyine uhakoze, kandi umenye ko wenda na nyuma yawe hari undi uri buze kuhakora. Bityo wenda hari byagushyiramo umutima wo kuvuga uti
ese ahantu nkoze ndahakura iki? Iyi telekomande, iyi clavier ya mashini cyangwa laptop dukoresha mu mago, iyi telefoni mva ku kazi nkasanganirwa n'umwana wanjye nkayimuha akajya kuri YouTube cyangwa se no ku zindi mbuga agakina game n'ibindi. Ese uku nguku mva ku kazi aho mba niriwe hariho hose, nkaza nkora kuri poignée z'urugi, nkakora kuri nkakingura igipangu, ese nta kintu nshobora gusigaho? Ese nta kintu nshobora gukuraho? Ibyo byose uramutse ugize umwanya wo kubyibaza, ushobora kugira mu by'ukuri ubundi buryo n'izindi ngamba nshyashya zagufasha kwirinda mu buryo burushijeho kwirinda icyorezo cya COVID-19 ubu ngubu tuvuga ko yugarije igihugu cyacu ku buryo bugaragara, kuko sinibanga mu nzego z'ubuzima mu by'ukuri dusa nkaho bitangiye kuturenga, kubera ko usanga abarwayi ni benshi hirya no hino, abarwariye mu rugo, abarwariye kwa muganga, ibitanda ni bikeya, umwuka ntawo. Uribaza rero ko nawe uramutse urwaye muri iyi situation ukajya kwa muganga nabo badafite icyo bashobora kugufasha, uko bishobora kugenda. Ibyo rero nibyo tugomba gushyiramo imbaraga zo kwirinda. Ntitukabe gusa abo guterwa ubwoba no kubwirwa inkuru mbi yuko twanduye, kandi mu by'ukuri nta mbaraga zigaragara zifatika twashyizemo kugira ngo twirinde. Twakagombye guterwa ubwoba no kuba tutabasha kwirinda, aho kugira ngo duterwe ubwoba no kubwirwa ko twanduye twarananiwe kwirinda, kandi iyi ndwara uburyo bwo kuyirinda buhari bwarasobanuwe n'inzego zose bireba. Ngayo nguko ikiganiro twashakaga ko gutambutsa uyu munsi, reka tugisubikira aha ngaha. Ndizera yuko uburyo bwo kwirinda COVID-19 bihereye mu rugo iwacu ugiye kubigira ibyawe, ngiye kubigira ibyanjye, bityo dukomeze duhashye COVID burundu mu Rwanda rwa Gasabo. Mugire amahoro.